Umwana agaruka muri examen yarakaye. Uyu mwana, wibuke, barareba nawe n'akagahungu kajya kaba ka mbere. Ndakurusha, yibeshye se, wongera undushaho, ubwo utanankopera. Uyu mwana ibintu byo kwiga aba yabigize intambara, wagira ngo yatumwe n'akarere. Akana k'agahanga kereka. Cancel the whole goddamn event. Umva, event yose muyicancelinge, nta nubwo nzafotorayo. It's more about our Ntabwo ari reputation. ibyerekeranye n'amafaranga. Mahine. Izina ryacu ntabwo tugomba kurisebya. Sona. Umwana yanyweye imiti, yanyweye imiti, ariko ntabwo arasinzira. Uyu ni umukozi ukora ataha. To the client. Sir. Ndi kuri telefone, ntabwo ndi kubwira. Cancel the event. Umva, iyo event ntabwo nzayifotoramo, muyicancelinge. Ni Kadafi yarakaye, abakiriya bamaze kuba benshi, amaze kubona udufaranga. Bamubwiye ko umwana we atarasinzira, yarakaye, avuye mu kazi kamusajije kumwe twese uva mu kazi warakaye, wasaze. Ugeze hano asanga umwana yanze kuryama. పడుకోలేదా? Mahi, kuki utararyamira ijoro? Reba, umwana yamuhaye bulletin. Banza urebe bulletin, papa. Akana kanze kuryama katarereka papa bulletin. Babonye icyumba cy'abandi bana. Class first. 1%. None abaye uwa mbere. Percent Varun. Varuni namurushije, namukubye inshuro ebyiri amanota, namwemeje. నువ్వు చేస్తా అని. Nari mbizi ko uzamurusha ukaba uwa mbere. Mahi yabaye uwa mbere, urakoze papa. Had a very long day. Rero uyu munsi ntabwo wambereye mwiza, nagize akazi kenshi, ndananiwe. Papa, ndategereje. ఎందుకు? Utegereje iki? నేను క్లాస్ ఫస్ట్ వచ్చాక. None se ntabwo uzi ko nabaye uwa mbere? దానికి నేను congrat. Sinkubwiye se ngo félicitations? Congrats okay మరి అమ్మ కదా. Wari wambwiye ko uzanganiriza inkuru ya mama wanjye nimba uwa mbere. Papa avuye ku kazi arakaye, ananiwe. Akana kari kumubwira ngo nakabwira inkuru ya mama we. Mbwira inkuru ya mama wanjye. Kadafi arinaniriwe. Aha, mbwira mama wanjye rero. Mahi. Mahi, narakubwiye. టైర్డ్గా ఉన్నాడు. Ndananiwe, nagize umunsi mubi. Hari ukuntu uva ku kazi ufite stress. Mwa bana mwe, mujye mubyumva. Nzakubwira inkuru ya nyoko ubutaha. Promise. Papa, ariko wari wansezeranisha ko nimba uwa mbere uzambwira. నాకు తెలుసు మహి. Ndabizi Mahi. కానీ please. Gerageza unyumve, sibyo? Really bad day at office. Nahuye n'umunsi mubi, ryama, nzakuganiriza ubutaha. Promise. Ariko waransezeranije. Promise, promise. Iby'isezerano se n'ibiki? Ndanakwiyamye. చెప్తున్నాను కదా. Ntabwo unyumva. కదా. Eh, we imbwira moka, wibwira umwana nabi. Sohoka nawe, wamuginga we. అసలు చెప్పాను. Nakubwiye ryari ko utaza mu cyumba cy'umwana wanjye? Umwana bamukubitiyeho icyugi. Papa yinaniriwe, avuye ku kazi, yari guserera n'abakiriya kumwe nyine uva ku kazi winaniriwe, yaje.